byawe ni nk'ikiraro cy'ubirinda umwanda indwara zitanyuramo. Ibiganza byawe ni nk'ibarabara cy'ubirinda inkota amaraso atarinyuramo. Ibiganza byawe nanone ibyo biganza bihora ubibumbye ubirinda ibicumuro. Usenga Imana wubahe n'abantu itonde iteka urebe imbere cyane. Ibiganza byawe kandi ibyo biganza bihora ubibumbuye usangire n'abandi utange ituro uriha abakene sabana sangwa wige gusaranganya. Imbitagihe yawe irebe mu ndorerwamo umbwire icyo uhabonye. Haranzwe n'ubupfapfa kandi bakubwicisha y'umweyo uhanagura umwanda. Ibiganza byera amahane wateye n'abaturanyi bawe amagambo mabi dore byose biraje. Ubugambanyi ubushinyaguzi agasuzuguro dore byose biraje. Ibiganza byera harabahora n'umunabi batiteye kuko bo niko babizi kubera ibiganza. Umunabo baranga mu ndoro yabo no mu mvugo yabo kubera ibiganza. Niba ufite ibiganza byererana gahoreho tanga agatego sedisi uranezerewe uri manzi gahoreho uramahoro masa urangwa n'ituze uri ingenzi gahoreho wihoranira umuneza byombi n'urugwiro urererana gahoreho wigirira ingeso nziza n'imico myiza kandi ukaba imfura gahoreho. Iyo wishe uwo wangaga usigarana ishusho ya nyuma atakamba ati mbarira ikazaguhora ibwonko. Uzagira ibyago byo kwica kuko wica bayimururiye umuvumo.
bahora bakeka ko yoroherwa kandi ahubwo aba wikoreye umusaraba nk'impanuro iyo habaye akaduruvayo cyangwa se mu ntambara ugasahura bagenzi bawe ubu hasebeye cyane iyo ugaburira abana bawe ibyo undi mugabo yaruhiye ubu batamika umuruho ubu barazubujura muzagira ibyago byo gusahura kuko ibisahu birasaba icyo kimenye ugacyabiyoyo